Impangarike igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kwirinda indwara, kwivuza neza, imirire iboneye ku bato n'abakuru n'ibindi byose tubigezwaho ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Mu ntambwe ishimishije u Rwanda rwateye mu bijyanye no kugabanya igwingira n'imirire mibi mu bana muri kigero cya COVID-19 hifashishijwe abajyanama b'ubuzima. No mu karere ka Nyamagabe abajyanama b'ubuzima babaye imbarutso yo kuza ku isonga ry'akarere mu kugabanya imirire mibi ku bana ndetse n'abagore batwite kuko bagenda urugo ku rundi, cyane cyane mu ngo zifite abana bari munsi y'imyaka 5 ndetse n'ababyeyi batwite. Turi kumwe n'abajyanama b'ubuzima ni mu murenge wa Kibirizi mu kagari ka Gitwa, bari mu gikorwa cyabo cya buri munsi, bari kumwe n'umukozi w'akarere ka Nyamagabe Nsanzi Inka Prosper ushinzwe gukurikirana ibikorwa bya gahunda mbonezamikurire. Aha bari mu kazi kabo kuko no muri iki gihe cyo kwirinda COVID-19 akazi kabo katigeze gahagarara. Nubwo abajyanama b'ubuzima bavuga ko harimo imbogamizi, twasuye umujyanama w'ubuzima mu murenge wa Kibirizi tugira ngo dukurikirane ibikorwa by'uko abajyanama b'ubuzima bakomeje gukurikirana ababyeyi ndetse n'abana mu rwego rwo kugira ngo turwanye imirire mibi no muri ibi bihe bya COVID, cyane yuko nubwo hariho ubwirinzi bwo kurwanya COVID ariko n'ibindi bikorwa bitagomba guhagarara. Twakiza Auguste abandi umujyanama w'ubuzima mu mudugudu wa Gitwa akagari ka Karambo umurenge wa Kibirizi. Tukaba tugiye gupima abana dukoresheje miwake, babanza ugakaraba kwirinda COVID ugakarabya umubyeyi, urabanza ugashyira agafureshe kari kuri miwake ku igufa aho neza neza akaboko gatereye, ukareba uburebure bw'igufa kikizigira ukagabanyamo kabiri, noneho ukarambura akaboko ke ukegereza ntukanyage. Aba bana maze gupima ni impanga ariko nsanze nta kibazo bafite. Umubyeyi rero nkaba ngusabye kuba wakomeza kwita ku bana neza ubaha indyo yuzuye dore ko batangiye gufata imfashabere. Nitwa Umutoni Marie Rose, ni umujyanama w'ubuzima, ndi umubinome mudugudu n'uw'Inyana. Ari mu cyatsi mukure mugeza ukomeza gabura ibyana n'ibyana n'amashyaka n'uko bitinye kumeza kumwe n'ibyo yose kongera intungamubiri rero zajya uyiha umwana mu biryo bidashyushye kandi bidakonje no mu gikoma kidasukika aricyo twita igikoma cyo kurya. Muri iki gihe cya COVID-19 abajyanama b'ubuzima muri aka karere bavuga ko batigeze bahagarika ibikorwa byabo byo kubungabunga ubuzima bw'umubyeyi ndetse n'ubw'umwana. N'akarere ka Nyamagabe muri rusange baravuga ko batigeze basigara inyuma. Abajyanama b'ubuzima bashakiwe ibikoresho bibafasha kwirinda ndetse bakomeza akazi kabo. Kayiranga Karikiste ni umuyobozi w'ishami ry'ubuzima mu karere ka Nyamagabe. Abajyanama b'ubuzima ni urwego rukomeye cyane baradufasha. Tuba dufite abajyanama 4 kuri buri mudugudu. Bafatanya rero mu kurwanya imirire mibi, bafite uruhare rukomeye cyane kuko bagira gahunda ya buri kwezi yo gupima abana bari munsi y'imyaka 5, bakabapima ibiro, bakabapima ikindi gipimo cyo ku kizigira cy'akaboko. Ibyo rero bibafasha kumenya umwana uri mu mirire mibi cyangwa ugana mu habi kujya mu mirire mibi, noneho abafite ibimenyetso by'imirire mibi nibwo bari wenda mu muhondo cyangwa mu mutuku bakahita bohereza ku kigo nderabuzima. Umusaruro uwaboneka wose ntabwo yashyira uruhare rw'abajyanama b'ubuzima iruhande, ntabwo akazi kahagaze kubera COVID, ahubwo umujyanama w'ubuzima agenda urugo ku rundi nanone yubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID. Icyorezo cya COVID ntabwo kigomba kutwibagiza ibindi bikorwa biro nk'icyo cyo kwirwanya imirire mibi. Akarere ka Nyamagabe gafite abajyanama b'ubuzima 2,440 bari mu midugudu 536 mu tugari 92 no mu mirenge 17, bakagira ibigo nderabuzima 19 n'ibitaro 2. Aha hose abajyanama b'ubuzima nibo bagenda bohereza abana bafite ibibazo ku bigo nderabuzima cyangwa se ku bitaro.
Muri uyu mwaka umuhigo wo kurwanya imirire mibi muri aka karere ka Nyamagabe kari ku ntera ishimishije mu kurwanya imirire mibi kuko kavuye kuri 52% ubu kakaba kari kuri 20%. Ibi byose abajyanama b'ubuzima babigizemo uruhare. Reka mbashimire mwebwe mwese tubanye muri iki gice. Mwari kumwe nanjye Emilienne Kayitesi. Igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kwirinda indwara, kwivuza neza, imirire iboneye ku bato n'abakuru n'ibindi byose tubigezwaho ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Umwana wanjye, ishema ryanjye,